we kubabona ndanezerewe kubabona ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe ibi bintu ni Yesu ariko nibyo rwose ariko mana yo mwijuru imana ibahe umugisha imana ibamva ibongerere isubize aho mukuye ikintu mukoze rwose no butware nge nabonaga mukina na bakambwira ngo musona nayo ngarakina se nkavuga musona yakina ibiki naye narana yibona pe ariko nema narambesha amangazanyereka ngo turu bakina nyenda tayiza ndahera ariko nima musona mbonye ko ibyakinaga nago bibaye impfa busa gusa nk'umuntu uhagarariye ubuyobozi mu mudugudu wa Nyabisindu igikorwa mukoze no butware Musha Iwachu Entertainments we are here for you and yours tugiye gusura mama Claude nkuko mujya mumubona muri filme yacu yabunze igice aho amazi giharwaye nubundi numukecuru twifashishije mu bikorwa byacu ariko adafite ubushobozi ari umuntu utishoboye wahoranaga uburwayi so tuza kugira igitekerezo rero cyuko hari uwo twahindura cyuko byibura twamushyira icyo kurya tukamushyira agasabune ko gufura tukamushyira igitenge cyo kuzambara ku munsi mukuru ni muri urwo rwego rero mubona ntidutinye imvura ntidutinye urwondo ntitunagiye gutyo gusa yaba mama Kevin muri kumureba cyane rwose dufite ba kanyama nka ba Pacifique bikoreye bagafaka k'umuceri rwose turi kubikurikirana neza turagira ngo rero namwe tugendane mujyane natwe muri uru rugendo gitifu yasigaye turagira ngo tugendane muri uru rugendo ni urugendo dutangiye ni campaign dutangiye y'umutima ukunze ntago birangiriye hano kuko ni umubyeyi utishoboye umubyeyi udafite ubushobozi muraza kumubona mu mashusho turifuza ko bibaye byiza mwakomeza kubana natwe muri uru rugendo turaza gushyiraho nimero yo kuba twakusanyirizaho amafaranga tukaba twamusanira inzu tukaba twagira ibindi birushijeho twakora kuko mpamya ko ibidukoze ni akantu gatoya nta kintu kahindura ni uko kugenda amara masa ariko mufatanyije natwe nkuko mujya mutwereka urukundo mu bintu bitandukanye mujya turabizi ko dufite abafana dufite abantu badukurikira kandi abo bantu bafite ubumuntu muri bo turagira ngo tugendane muri uru rugendo rero tumuhindurire ubuzima yego ntitwabikora byose ariko twakora iby'ibanze so rero mwafatanya natwe mwadushyigikira ndetse turi kumwe na mama Kevin turi kumwe na Gitifu turi kumwe na Auguste umusaza waguze sambu y'abandi akayigura ari injurano yarahuguje so rero muhishuwe byinshi ariko reka tubaze Gitifu ese Gitifu tujyanye muri uru rugendo ese iki gitekerezo cyaje gute wacyakiriye ute urumva uriyumva ute muri aka kanya ndishimye cyane ku bw'iki gikorwa ni ikintu nifuje kuva kera kandi ni ikintu numvaga naragambiriye muri jyewe kuba rero dukoze iki gikorwa ntabwo ari uyu munsi numva igihe cyose nka timu yacu yaunze igice tuzakomeza gukora tukaguka tukagera n'ahandi saha honyine arakoze cyane Gitifu ndumva avuga ijambo rya kiyobozi rwose turi kumwe na mama Kevin umukecuru ugira amatiku umukecuru uhora yisiza agasenda ngira ndagira ngo anyegere hano atubwire ukuntu abyumva ese uriyumva ute muri uyu mugoroba iki cyondo uri gukandagira uri kubyumva ute uriya mukecuru nubwo yambeshye ngo namuri iri sambu ngewe ibyo simbyitayeho bwa mbere ni ugutabara n'umutima ukunze turebye ibiharimo n'uburwayi arimo ntabwo twamureka gutyo ni umukecuru witanze akinana natwe abana natwe ni ukuri rero ndumva abadukurikiye mwakwifatanya natwe tukareba uburyo twamufasha mu buzima butoroshye arimo kandi mukomeze gukora subscribe like share and comment kuri channel yacu Musha Iwacu TV arakoze cyane mama Kevin ntabwo mukubutera inkunga nabyo birimo kuko iyo ukoze subscribe murabizi nk'abantu badukurikira hari isukari yavamo kuri bo ubuzima bukarakomeza kandi afite umutima ukunze mukomeze mudufashe turebe ko twamubana mu buzima ni arakoze cyane mama Kevin turi kumwe n'umukobwa mwiza rwose usa neza wemeye gukandagira icyondo mu muzi nka Kelly ndagira ngo nawe tumubaze
amaranga mutima ye nayahe ese uri kwiyumvute muri aka kanya muri cyane gikorwa cyo kujya kureba mu Macrode tugiye gusura uri kwiyumvute cyandishimye cyane kubw'iki gikorwa tugiye gukora mvuri kutunyagira nyinshi ariko kubwitangiye bwa timu yacu muratubona nyine twaserutse nk'intwari tugiye kureba mugenzi wacu arakoze cyane Kelia turi kumwe na Kanyama hano rero yikoreye ibirimo 25 ntawe yakira mu cyondo kimeze gutya uri yabashaka kuza kutubwira yamaze gutura ariko nyuma yange hari umusaza nubwo muhishiwe byinshi ariko ndagira ngo nabatubwire uko abyumva se ari yumva ate no umusaza utuje ariko ufite umutima wo gufasha ndagira ngo nabatubwire uko ari kwima muri iki cyondo cyinshi akabote yagahanaguye kwifubika arabyirinda aravuga ati nange ngomba kuba mpabaye nakoze nirango nkuko mubyumva ko izina ari unzigice kumenya byose biragora ariko bizagenda bisobanuka uko bigenda biza abari batuze igice rero bazagenda badusobanukirwa uhereye nk'uyu munsi ko murimo kutubona dukandagira icyondo tugana ku muvandimwe niko bagenda badusobanukirwa hari benshi bajyaga babyibazaho bakibaza batese ni ibiki intego ni iyihe biraganisha he ariko iyi ni intangiriro yo kugaragaza uburyo umuntu ndi amumenye igice akagenda musobanukirwa ikindi niyo mpamvu rero twari twatekereje dusanga hamwe n'uyu muvandimwe dukorana ariko ufite ikibazo cy'uburwayi akwiye gufashwa birakwiye ko akwiye kugira haba akaba yafashwa mu kubakirwa cyangwa se guhabwa inkunga y'ubuzima busanzwe nk'uko mubibona niyo mpamvu nanejejwe cyane n'iki gikorwa cyo kujya kumusura no kumufasha kugira ngo ubuzima bube bwigire imbere nkaba mvuga rero ngo mu by'ukuri umuntu wese ufite umutima utabara cyangwa se wumva yagira urukundo akwiye kurebera ahangaha akaba nawe yagira icyo akora kugira ngo akomeze adufashe natwe dufashe umuvandimwe kandi nanabamenyesha ko bigaragara gutya atari ibintu byarangirira ahangaha n'ikindi gihe bizakomeza dukurikije uko tuzagenda dutambuka nakoze rero murakoze cyane so murakoze cyane ngira ngo ni ibikorwa bibiri byahuriranye hari ukujya gusura mu Macrode ariko ni na behind the scene kuko ahangaha ni hamwe mu ho tujya tuza gukinira muharebe mujya mubona amashusho mutiyemeye ibi bintu uko bitinda ariko nta mutima mubi so rero mu uyu muhanda murimo murawureba murimo murawitegereza inyuma yanjye hari Kevin n'umuntu warabyihishe inyuma witwa Mugisha ewana niwe wahishe inyuma y'aya mashusho n'umuntu w'umugabo twemera cyane so rero mukomeze mujyane natwe uyu mukecuru tugiye kumutungura twagiye tumubeshya ibintu byinshi arabizi ko turi buze ariko ntabwo azi kiri butuzane so tugiye kuhagera rero ariko rwose ndabinginze ibi bintu ntibirangirire hano niba mwabyiye mwabire byo mu mashusho ntabwo ibi bihagije umuceri akawunga amavuta nibyo igihe gito ariko twamuhindurira ubuzima mu bundi buryo kandi byagenda neza n'ukuri so ndashimira turashimira timu ya unzi igice turashimira by'umwihariko ubuyobozi bwa RIP nk'umufatanyabikorwa muri ibi bintu dukora n'ukuri Imana yo mwijuru ibaho umugisha turi muri iki cyondo cyinshi ariko turabasabye ngo mugendane natwe aho muri mu rugo mwirenze imvura mujyane natwe turimo turakata icyondo cyinshi ariko nyamuneka nimunyemerere tujyane muri uru rugendo tujyane muri iyi campaign tujyanemo rwose turifuze inkunga yanyu mama Kevin ngo ariko nageze ku gikongoro ngo ntabwo yaraze kwa hantu hakibaho arumva ngo yageze ku gikongoro aha ntabwo ari ku gikongoro aha ni mu murenge wa Musha akagari ka Nyabisindu umudugudu wa Nyabisindu so tubahaye ikaze twabajyanye mu bigori uyu munsi twabajyanye mu rutoki so aha ngaha ngira ngo kameramani aradufasha aho twari tugiye twahageze tugiye kwinjira cyecuru tugiye kumutungura ndagira ngo tujyane namwe kandi n'ukuri nimudushyigikira muri urugendo dutangiye tuzi neza ko Imana izadushyigikira ko n'umunyarwanda yaravuze ngo abishyize hamwe Imana irabasanga twahageze rero kwa mama Claude tugiye gusaba ikaze kuko iyi ni surprise turashaka kumutungura ahubwo w'amaraso so rero mukecuru ngira ngo mwamubonye
Mama Claude. Umukecuru Mama Kevin yaririye isambu bigoranye. Umukecuru tuguhaye nubwo tugitugeze wawe ariko tuguhaye n'ikazi. Uri kwiyumva ute muri aka kanya ubona team ingana gutya? Ndishimye, ndishimye cyane. Mama Kevin. Afuture. Mama Kevin wa mu. Tuzongera kumubaza gitifu kugeza ubarezanye. Ndatse na gitifu. Ya, nibyo nibyo by'Imana ibahe umugisha. Tagusuye rero. Yego, mukakimara ko twamuzanye. Umukecuru rwose tumuhaye ikazi. Nubwo turi mu rugo rwa ariko kuri izi kamera tuguhaye ikazi rwose. Yego. So nkuko mubibona twageze kwa Mama Claude. Amazina ye bwite yitwa Mukamusonera Jacqueline. Tukaba twageze mu rugo rwe. Tukaba tugiye kugirana ikiganiro kitari bube kirekire ariko kitarabwe na kigufiya. Amaranga mutima ye muraza kuyamenya. Arimo arahoberana na Gitifu. Gitifu yahageze aho yati sambu yawe izagaruka. Mukakimanuka ngo yaje rwose ibintu yaje kubikemura mu mahoro. Sije ko ntajya mwizera kabiri. Mwese mukecuru. Urahumeka, urahumeka. Oya humeka, humeka. Mukomere, mukomere. Yego. Babwira bati rwose umuhungu wanjye Claude. Umuhungu wanjye Claude ariko ndacyamushaka. Oya umurazaza, umurazaza. Arimo ayiwe. Kazaba nka kagungu. So tuba twongeye gushimira Mama Claude uduhaye ikaze mu rugo nkuko mubibona cyangwa se nkuko mukomeje kubibona none twamaze kugera mu rugo rwo kwa Mama Claude cyangwa se nkuko nabivuze amazina ye bwite yitwa Mukamusonera Jacqueline. So turi muri uru rugo nk'abantu dukorana none umubyeyi twagize igitekerezo cyo kumusura umubyeyi ukunda guhora arwaye akenshi na kenshi burya ajya no kuri kamera yabanje kunywa imiti atari muzima twarebye ubwo bwitange tureba umutima wo gushaka gufasha abo yita abana be kuko twakuze niwe watureze niwe benshi yaraduhetse yabikoraga afite umutima wo kudufasha nta mutima w'amafaranga yabikoranye nta n'ikindi gihembo yari yiteze ariko nk'abantu bafite ubumuntu batojwe kandi barezwe twagize igitekerezo kivuga kitese twamugeraho gute twamusura ryari tumaze kubitegura dusanga ntago bihagije kuba twaza amara masa tubiganiriza ubuyobozi bwacu niyo niho byaturutse ibintu bigenda biboneka tubasha kubona umuceri tubasha kubona isabune tubasha kubona amavuta tubasha kubona kawunga ese n'igitenge umukecuru azambara ku munsi mukuru nk'abandi nawe akumva ko ari ukuntu Imana yabigenje kumva ko Imana yamutekerejeho ni muri urwo rwego rero twicaye muri uru rugo wenda mbere y'uko tunamubaza uko ari kwiyumva uko abyakiriye ndaza gusaba ababyeyi babiri tubana muri timu yacu yabunze igice yaba Gitifu yaba ndetse na Mama Kevin bahaguruke nabahaguruke bamukinyeze kiriya gitenge rwose bakimushyikirize kugira ngo aze kutubwira amarangamutima ye atubwire uko yiyumva ariko icyo kintu cyarangiye cyabanje gukorwa ndumva icyo ari cyo tunyine twakurikizaho murakoze cyane kugira ngo ahaguruke rwose abo babyeyi begere imbere bakinyeze umubyeyi mugenzi wabo nawe kuri Noheli no ku bunani azaba shininga nk'abandi bakecuru. So ntekereza ko ni ibintu biri mukure ku mutima nubwo ataratangaza uko abyumva ariko nkurikije uko yatwakiriye nkurikije ikaza yaduhaye biraza kugenda neza. Ubanza turi bushimire duhereye ku wagiye kugishaka kuko ndabona gifite amabara meza ndabona gisa neza rwose gishaka no kuza kumubera. Mama Kevin cyo gitengera kibona ute? Gitengera ribumbwire buriya mukecuru uko ari kukibona ye nk'amaso yanjye nabonye gikwiriye umubyeyi mukuru cyane rwose iryo jambo niryo twifuzaga. Buriya nawe by'umwihariko araza kutubwira amarangamutima ye muramwegera rwose ajyemo hagati mu mukenyeze
ni ibisanzwe nuko mukimworoze wese. Ariko nibyo rwose. Mukecuru arishimye rwose. Mukecuru urabona ko amaranga mutima ye yishimye. Nubwo nabaye ikijoriti ariko mana yo mu ijuru. Imana ibahe umugisha. Imana iba mva ibongerere isubize aho mukuye. Amen. Murakoze kunyibuka ko ndi umukozi mugenzi wanyu. Yego. Tugenda mu rugendo rumwe. Nyagasani namfasha tuzakomeza. Amen. Amen. Yego urasamuyobo. Yego kefe. Umuyobozi gitifu wanjye. Ariko mukati manuka ndashaka kuzamuzengereza. Nubundi gahunda iracyari yayindi. Gahunda iracyari yayindi niyo kuzengereza mukakimanuka. Niba nkari gutanga ruswa mukenyeza agira ate. Ariko mukecuru ngo ni hahandi. Tugiye kuganira na mukecuru rero. Ariko tugiye kuganiriza umuntu waje wikoreye wa mufuka w'umuceri. Ibyo mama makeva araza kubivuga. Mbere yuko rero twumva amaranga mutima y'abagize timu ya Unzi Gice bo twanagiye tuganira mwagiye mubibona bagira ngo tuganirize mama Claude atubwira amaranga mutima ye no mu buryo burambuye tumuha akanya yisanzure se arabyumva ate ari kwiyumva ate abifashe gute muri make amaranga mutima ye mu buryo burambuye namara kutubwira turaza gusaba n'umukobwa we wicaye hariya kugira ngo nawe twumve icyo abitekereza kuko yajyaga abona mama bagenda kavuga tare ko bira bintu bankire mu mukecuru bizabyara iki bizatanga iki ntibazamuhura ntibarimo baramucuruza bya bindi byo mucyara. Reka rero twumve mukecuru turaza no kumva umukobwa uko abyumva ndetse n'abagize timu ya Unzi Gice nabo turabaha akanya. Uri kwiyumbute muri aka kanya amarangamutima yawe n'ayahe? Yego murakoze. Amarangamutima yanjye nuko nishimye nishimanye na bagenzi banjye twakoranye umurimo. Ariko isaha nanjye wa mugane abantu barambwiraga bati umuntu w'umukecuru nkawe ujya muri biriya bintu by'abana gute ese hariya harimo iki ngaho duhe ku mafaranga baguhaye. Nababwira nti ngiye nta mafaranga nkorera ndakora nyine ndakora umuhamagaro ni nk'umuhamagaro mbese ni nkaho Imana yampamagaye. Ariko ndavuga ngo ndashima Imana cyane yuko mumfashije maze amezi abiri mu buriri nararwaye nubundi kugenda ncumbagurika ariko ndishimye cyane. Mana yo mwijuru Imana ibampera umugisha umugisha mwinshi cyane. Ariko mwana umva Imana yo mwijuru ibahe umugisha ariko icyuki cyanjye yego sha wambugi buhara nk'akara mama Kevin ah ba we mama we kubabona ndanezerewe kubabona ibintu ni Yesu wabikoze turanezerewe. Amen. Ariko reka twakire umukobwa w'uno mukecuru w'amaraso atari Claude wo muri filime ese ari kubyumva ate abyakiriye ate amarangamutima ye nayo muri aka kanya. Murakoze cyane. Yego murakoze. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Niwo nabanza kubasabira mbere na mbere. Je biranejeje ndumva bindenze mu mutima. Ndabashimiye kandi mushimire n'ubuyobozi bwanyu bwo hejuru
nabo turi kumwe wa Makeve ndagushimira Imana iguha umugisha nabo mukorana bose Imana yo mwijuri baho umugisha aho mwakuye uwiteka Imana bongerere byanejeje ubuzima busanzwe najyaga mpora n'abantu bakambwira ati mama wawe biriya bintu akinamo baramucuruza nibo babifitemo inyungu nanjye nkamureba bamwe ni mama n'abantu babangira ibintu bivuga ngo baragucuruza nariko buriya ujya kubijyamo n'Imana yari ibizi ni gusa Imana yajyaga imbwira ngo mama wanjye nkazagira iherezo ryiza nkabimubwira nyine nkamukomeza ntago njya muci intege nawe ibyo akora arabikora nyine ngabona birasekeje ariko Yesu abafite uko azabigenza ndabashimiye nago nabasubiza mikoro ntabanje kubasabira umugisha nyirizina Uwiteka Mana uri Imana ishoboye byose wambaye icyubahiro n'ubutware urero urakiranuka wemeye kuduhuza uko tungana uku nago twari tuzi ko twatekerezwaho ngo tube twagira abashyitsi b'umugisha nk'aba ndagushimye kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu ndagushimye muri iki gicamunsi cy'umugoroba ndagushimiye ko ushoboye byose Data wa twese reka aba bashyitsi tubagirireho umugisha reka nawe ubahe umugisha uturutse mu gihugu cyo mu ijuru Data wa twese ntibirangirira ha ahubwo ukomeze uduhuze tube umwe kandi duhe gusengerana duhe kubana mu mahoro Mana ibyo tujye tubigushimira tugushimiye n'abaturanyi tugushimiye n'inshuti n'abavandimwe Data wa twese ujye ukomeza uturindisha imbaraga n'urukundo rwawe cyubahiro n'ubutware bibi byawe rero mu izina rya Yesu Kristo amen hari n'abadahuruka isengesho babyungukiyemo aho ngaho mba ngusha kwa Keve kuko ngo bamwe bajya gusenga ahita arwara malariya so nk'uko mwabibonye mu mashusho rero hari umuntu winjiye mu kanya n'umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri uyu mudugudu wa Nyabisindo parasosho yitwa Niyibizi Jean Claude ntabwo ndi umuvugire byinshi kuko nawe ni umuntu w'umugabo amaso ye yabonye byinshi yabonye amarangamutima ya mukecuru yabonye amarangamutima buri muntu wicaye aha rero nk'umuntu twicaye mu bwatsi bwe nawe tugiye kumuha akanya ajya tubona dukora ibi bintu akabona turi gushutinga turi gukoresha umukecuru wenda nawe ashobora kuba yari muri abo bantu bafite ibyo bitekerezo ese ari kwiyumva ate iki gikorwa cyakiriye ate nk'umuntu ushinzwe imibereho myiza arabona ni irihe tafari dushyize ku buzima bwa mukecuru muri make nawe agiye kutubwira uko abitekereza murakoze mbanje kubashimira igikorwa mukoze kinyamibwa nk'urubyiruko nawe mukoze nibyo pe uyu mukecuru n'umuturanyi wanjye ni n'umukecuru wanjye pe ni umuntu tubana mu buzima busanzwe gusa muri iki gihe aramaze arwaye aho bize ko twese dutunzwe no kwishakishiriza ikintu mukoze rwose ni ubutwari njye nabonaga mukina na bakambwira ngo musona nawe ngo arakina se nkavuga musona yakina ibiki nari nabona bibona pe ariko nema yarambeshya ngo azanyereka ngo turu bakina nyenda ateza ndaheba ariko niba musona mbonye ko ibyakinaga ntabwo bibaye impfa busa gusa nk'umuntu uhagarariye ubuyobozi mu mudugudu wa Nyabisindo iyo igikorwa mukoze ni ubutwari nimucukiriza aha ngaha mukomereza aha yemwe mujye mugerageza nimba mutari mutanze n'aka kantu hari n'abantu baba barinzu zasenyutse mufite imbaraga muraturusha ushobora gukora utundi tuntu twiza kandi ugatuma abantu babakunda kurusha ibyo mukina cyane cyane kuko ubera mukina ushobora kubikina wahora n'umuntu wamuhutaza umuntu ati dore wa wundi ariko hari ibyo ushobora gukora n'ibyo ukina bigakundwa kurushaho noneho murakoze akoze cyane umuyobozi kandi n'ukuri ibyo atubwiye nibyo Yesu ubwa mbere tubikoze iyi n'inshuro ya kabiri twahereye ku kabari aho dukorera twubakira umukecuru utishoboye inzu igikoni hari hakurikiyeho wacu rero harakurikiyeho wacu usibye ko nk'uko natangiye mbivuga ndifuza ko uyu mukecuru bitarangirira hano ngira ngo amaso yanyu aberetse byinshi ngiye kugenda mpereza abantu mwanya twabivaga tutarahagera tukiri mu muhanda mama Kevin ntiyarahazi Debora ntiyarahazi noneho tugiye kwinjira mu buzima twamufasha iki ni ikihe kindi kintu kirenze iki ngiki twakora ubwo twibwije ukuri turi abantu ibi ni ibintu birangira mu kanya gato ukwezi kumwe
amezi abiri biraba byarangiye. Gusa nkuko twakomeje kuvuga bakomeje kumva Kevin n'umuri muhanzwe n'umuzi, ariko ntabwo mwakomeje ntabwo mwiza mwumva nta ntacyo yigeze atubwira yari behind, hari ibindi yari gukora. Ese nyuma ya kino gikorwa twakoze nka Musha Alumni Association, ariko yiyumva ate, arumva ari ni ikihe kintu twakongeraho kugira ngo ubuzima bwa mukeshi bukomeze guhinduka? Murakoze cyane ku mwanya. Ntabwo mugeze mwumbona kuva kare, ariko hari ibintu narindimo kandi nabyo bifite aho bihuriye n'ibyo twari turi gukora. Gusa ku bijyanye n'amarangamutima yanjye, ntabwo mwakumva ukuntu nyine nakiriye ibi bintu. Ndishimye ku buryo mutabasha kubyakira no kubyumva. Nk'umuntu uba hafi n'umukecuru mu buzima bwa buri munsi, nk'umuntu wandika ino filime yawunze igice, nk'umuntu uba ushinzwe kumenya bakiteri be ukuntu bameze n'abakitiresi be ukuntu bameze, buri muntu wese ngo ngerageza kugera iwabo nkareba ukuntu bimeze. Mu by'ukuri si ukubabeshya, uno mukecuru Mama Claude muri filime ni umukecuru dushutinga bigoye, kubera yuko nyine nk'uko yabibabwiye amaze hafi amezi abiri arwaye. Buri kenshi iyo tugiye gushutinga dusanga arwaye. Njyewe iyo dufite shuti nko muri weekend ngerageza kumugeraho nka mbere y'iminsi ibiri. Si ukubabeshya, buri munsi uko njangaha mba niteguye ko dushobora gukansoringa seti y'uwo munsi. Kubera ko nshobora kuza kumurana mu gitondo ameze neza, naza kumurana nimugoroba amasaha yo gushutinga ageze nkasanga byanze. Njyewe mbere na mbere ndashimira buri muntu wese wagize uruhare muri kugira ngo kino gikorwa kibe. Uyu mukecuru njyewe tuganira kenshi akambwira ati abantu bazi ko nakize, abantu bazi ko ibi bintu dukora byanyijije, ariko nk'uko mubizi bantu musobanukiwe ibi bintu bisaba gukora cyane, mushobora gutegereza igihe kirekire. Ariko ni ukuri uyu mukecuru ndamushimira by'umwihariko, kuko ubushobozi bwose afite niyo nasanga aryamye amaze kimwe aratabyuka. Arambwira ati ndagerageza nshake imbaraga, ariko uyu munsi dukore. Ni ukuri ndamushimira, yumve ko mushimiye mbikuye ku mutima. Ni kenshi ajya ambwira ngo arumva agiye kwipfira, nkamubwira ati mukecuru ihangane ntabwo igihe cyawe kiragera. Akenshi yari mbwira ndamubwira ati ntabwo uzapfa ntagize ikintu ngiye ngukorera n'abagenzi bawe. Ibi ngibi rero ni bikeya, ni intangiriro. Ngenda mwizeza yuko igihe cyose kiri ku isi tuzakomeza kumuba hafi kandi ibihe byose. Ni ukuri rero ngiye ndishimye, nabyifuje inshuro nyinshi, nkabigeza ku buyobozi bukuru binyujijwe kuri perezida. Ni ukuri perezida ndamushimiye, igitekerezo twatanze kikaba cyacivinze mu bushobozi bwawe nzigice, timu yawe nzigice yose. Ndabashimiye kandi nkunda ko mbikwiye ku mutima. Buri muntu wese nagejejeho iki gitekerezo yarabyumvishije, barambwira ati birakenewe cyane. Ntabwo ari abantu bose bakumva ibi, ariko si ukubabeshya, uyu nguyu ni Masenge. Usibye no kuba dukinana muri filime, ni umuntu ubuzima bwanjye wagiye burinda kenshi, kuko ni umukecuru ufatiye runini na kano kagari dutuyemo mw'abantu. Uyu ni umukecuru ufasha abana, ni ukuvuga ngo we agira aravura, avurisha imiti ya Kinyarwanda. Abana benshi barwaye, ababyeyi babo babazana aha ngaha. Nanjye yagiye arokora ubuzima bwanjye inshuro zirenze enye. Ndavuga ati uyu mukecuru, ni mpamvu nkunda kumubwira ngo ntabwo ngiye bizarangira nagize ikintu mukorera, kandi niyo ntego ndacyayifite. Igihe nyumirana icyizere ko igihe kizagera ngakora ikintu gikomeye kuri mukecuru, kuko nanjye yatwaye ubuzima bwanjye. Ndabashimiye mwese rero, kandi nsaba nibirangirira aha ngaha bibaye ngombwa. N'ikindi gihe nabwo twazagaruka aha ngaha dufite n'ibirenze ibi, ndetse n'abantu badukurikiye mukagira ikintu mukora, kandi byadufasha nawe byamufasha cyane. Murakoze. Nta bintu byinshi navuga, kuko imibereho y'uyu mukecuru namwe murayibona. Ikibazo cy'uburwayi n'ubushobozi bukeya, akeneye amaboko yacu. Rero ndumva kuba bishoboye mwadufasha, tugashaka ukuntu twafasha uyu mukecuru, haba ku buryo bw'ubuvuzi, akeneye ubuvuzi bwimbitse, kuko ngo afite uburwayi nk'uko yabitubwiye. Afite ikibazo cyo kuba atishoboye, kandi ikintu namukundiye kurusha ikindi, uyu mukecuru mwese murabizi byo kuri iyi mihanda, twese muri za social media, hari igihe ujya gutangira, ni urugendo rurerure kugira ngo ugere ahantu wabasha kuba wagira icyo ubona. Tutagiye muri byinshi, abazi uburyo ikibazo cy'amacano murakizi, kigeze no guhitinga.
turacyari mu rugendo rwo kwiyubaka nta bushobozi turagira ahubwo mu bufasha bundi mwamufasha nk'umukinnyi wacu kandi natwe mudufashije muri rusange no nigeze kubibabwiraho mu rwego rwo gukora subscribe like share and comment aho harimo n'ubundi bufasha bukomeye cyane nk'umukinnyi wacu bwa mugirira umumaro nabyo muzabirebeho nago tuje hano tuje yenda gutangaza ibibazo ariko rwose mwongere mukoreho mukore subscribe like share and comment kuri Musha Watch TV nicyo nayo iraba ari inkunga ikomeye cyane hamwe natwe rero namwe dufatanije twese numva tuzashobozwa n'Imana ndetse ibidufashemo namwe mwese tugira ikintu twabasha gukora gusa njyewe icyo namukundiye n'umukecuru w'intwari tujya gutangira urabona abo bose n'urubyiruko kandi dukeneye abantu bakuru dukeneye abantu badufasha dukeneye abantu batujoininga nka Musha wa Musha Alumni Association yakoze yaritanze atangira atagoranye atangira afite uburwayi atangira bivunanye mbese ibintu yakoze nibyo gushimirwa rero mu izina ryanjye bwite ndetse n'irya Musha Alumni Association twagira ngo tunagushimire twahugiye mu kazi ntago twabonye umwanya wo kugushimira warakoze kwemera kubana natwe twagusanze nk'umubyeyi tugusanga ntacyo dufite tugusanga tubona ko wemera kutwakira wemera kuza kubana natwe turabigushimiye cyane Imana yo mu ijuru iguhe umugisha nkuko nawe wadusabiye icyo dusabye Imana ndetse n'abantu no kugira ngo ukomeze gutera imbere urambe kandi urambire kubona ibyiza ibyiza bikomeze bize Imana dushoboze bikomeze bize bivuye muri twe bivuye no mu bandi hanyuma tugire icyo twakora kirenze rwose mukomeze kumwitaho mudufashe turakomeza natwe so kubakora kutugiye kutumujugunye mu mwiteho akeneye ubuvuzi akeneye ubufasha bwaho abasinzi niba babashije kubereka aho agi aho ari nabonye akeneye ibintu byinshi ariko muri ubu buzima twese dukeneye byinshi ibyo navuga ni byinshi ariko ahari urukundo n'umubano Imana ibihari murakoze cyane muri iyi filme nitwa Gitifu ariko amazina yanjye nitwa Kretese Janine ndanezerewe rero ntago mwabyumva aba bose n'abahungu banjye nagiye ngira icyo gitekerezo nkababwira bati ni ukuri nibyo nshimye Imana rero yatumye iki gikorwa kigera ku musozo wacyo kuko ni ibintu batekereje tubitekerezaho twese kandi turashyigikirana kuva rero bigezweho ni ukuri ni ikintu cyiza cyane mama Keve twebwe ino tumwita kaka mu by'ukuri mama Claude tumwita kaka twamuvugaho byinshi ni ibintu byinshi cyane twamuvugaho ngewe ngiye kuvuga ku mateka ye mfite ibintu byinshi navuga gusa musabiye umugisha kandi n'ukuri yagiye yitanga ndabyibuka umunsi umwe twashutinze nge nawe twamuvanye hano tumutwaye mu maboko afite ikibazo cy'umugongo turagenda arihangana turashutinga turongera turamutahana tumutwaye mu maboko ubwo rero yatubereye intwari yatubereye umubyeyi mwiza nta kintu mbega twamushinje niyo mpamvu rero nanjye icyifuzo mfite ni uko bitagarukira aha ngaha ntabwo bikwiye kugarukira aha dukwiye gukora ikindi kintu kinini kandi nk'uko naje mbivuga ntabwo ari ibintu bikwiye kugarukira kuri mama Claude oya dukwiye kwagura tukagera no ku bandi kandi tugakora ibintu bifatika numva ariyo ntego dufite gukora filme gusa ntabwo ariyo ntego cyane ahubwo turashaka kugira ngo nk'abanyarwanda umunyarwanda yiyumvemo mugenzi we turashaka kubiba urukundo kuko urukundo nicyo kintu cya mbere
Nkuvuga ngo iyo dukina filme tuba turi nk'abavandimwe. Ubwo buvandimwe rero tuba twumva twanabugeza ku bandi. Kuko twese turi abanyarwanda. Umunyarwanda rero aho ari abakwiye gushyigikira undi, niyo mpamvu turimo tubasaba namwe mutureba muzareba kino kiganiro, ni ukuri muzafasha uno mukecuru, ni byinshi akeneye nk'uko bagenzi banjye bakomeje babivuga, akeneye kubakirwa, akeneye ubuvuzi. Ibi bintu byanshimishije cyane, nabonye uyu mubyeyi biranshimisha cyane, bagenzi banjye mwabumvishe byabashimishije cyane, kandi mu by'ukuri ndishimye. Nshimira na timu dukorana, nkashimira umubyeyi wemera kutuba hafi mu bibazo bye, mu burwayi bwe akemera akitanga kugira ngo mumubone. Ni byinshi navuga ariko byinshi bagenzi banjye babivuze. Wowe udukurikiye, icyo ngusaba ni ugukora subscribe, share, comment. Hanyuma nkaba nakomeza nshimira uyu mubyeyi Mama Claude, kuko nk'uko babibabwiye uyu mubyeyi abaho mu buzima bugoye, nk'uko amashusho abereka cyangwa mubona kurekara. Mu by'ukuri namwe abadukurikiye mumwitegereje mubona ko inzira ikiri ndende y'ubuzima, ariko nshingiye ku ntambwe yateye akinjira muri iyi filime ya Unzi Igice. Umunyarwanda yigeze aca umugani avuga ngo izina ni ryo muntu. Iyi filime nayo ifite izina rikomeye cyane ryitwa ngo Unzi Igice. Uyu mubyeyi iyo ukurikiranye ku mashusho ukareba imyitwarire, ugasanisha n'ubuzima bwe, ukareba uburwayi n'imibereho, ukareba n'ibyo akora, usanga koko umuntu agenda amenya undi gice nta muntu umenya undi wese. Ariko mu by'ukuri Imana iramushoboza akabikora kandi akabigerageza. Abasha kwihanganira amajwi y'abaturanyi, abasha kwihanganira amajwi y'inshuti n'abandi bantu, abasha gukumira ibyamuca intege kugira ngo atabasha gukina ngo yinjire muri uyu mukino, bimwereka ko yaba ari ku isoko acuruzwa cyangwa yaba akora ibintu akorana n'abana bitamukwiriye. Ariko iyo yisuzumye asanga uruhare agira muri ibi bintu rumubereye kandi rumukwiye, akabikorana umutima mwiza. Ari nayo mpamvu uyu munsi mubona byabaye ngombwa ko tumutekerezaho. Navuga ngo twafunguye umuryango nk'amwe abadukurikiye wo kugira ngo uyu mubyeyi agaragare, ajye ahabona kandi aterwe inkunga imukwiye. Afite uburwayi nk'uko twagiye tubigarukaho bumukomereye bwo kugira ngo afashwe. Afite ubuzima bumugoye mu ntambwe y'ubuzima bw'iyi minsi, akeneye gufashwa. Afite imibereho yo guterwa inkunga kuko ahantu abaye ntago hamubereye ntihamunogeye. Akeneye gushira imbeho, iyi nzu ikaba yakorwa, ikaba yashyirwaho agasima, ikaba yaterwa agashahuro. Uyu mubyeyi ni byinshi umuntu yamufasha aramutse afite umutima utabara. Intego rero ntago ari ugukina filime gusa, ahubwo ni uburyo bwo gutangira urugendo rwo gutabara nk'amwe abadukurikiye ku muntu uwo ari we wese yaba afite ububasha bwo gutera inkunga no gufasha. Umuntu wese wamubona, nk'uko umuyobozi utuyoboye muri aka kanya yabisobanuye ko hari bushyirweho uburyo cyangwa se inzira umuntu yacamo amufasha bimaze kumvikanwaho n'umuryango we, nagira ngo ufite umutima utabara wese adufashe agire ikintu akora kuri uyu mubyeyi. Kandi twamaze gusobanukirwa ko gukora neza ari ukwikorera, kuko ubugurije umuntu ariko Imana ikazakwishyura. Mudufashe rero tumushyigikire, tumuteze imbere, tumukure muri ubu buzima, kandi abashe kwivuza agire amahoro. Abe umunyarwanda ufatika, umeze neza, wiyumva mu bandi, udafite ipfunwe kandi udategwa n'ubuzima. Murakoze. Don't miss movies, comedies, news, especially the situations and stories that happen to us in school life. Musha Iwachu Entertainments. We are here for you and yours. Niba ari umuvuduko amaze ibyumweru bibiri aryamye mu nzu, ariko arya amezi abiri, ariko aryamye nta miti afite, aryamye nta buvuzi bufatika afite. Ni umukecuru twavuza, ni umukecuru twagaburira, ni umukecuru twakubakira inzu tukayikora, byibura akajya avuga ngo hari abantu nagiriyeho umugisha, hari abantu batumye amasaziro yanjye ari ameza.
hari abantu Imana yakoresheje dushaka kuba inzira yo gutuma uyu mukecuru agira iherezo ryiza. Rero tugana ku musozo tugiye kumuha akanya kugira ngo nawe atubwire uko ari kwiyumva anadusezerere nk'umuntu waduhaye ikaze mu rugo rwe. Dushimira uyu munezi twabanye wewe waduherekeje twabanye muri kino kiganiro kuva gitangiye muri kino gikorwa. Imana iguhe umugisha. Utarakora subscribe kanda subscribe ukande kuri ako kazogera kugira ngo ibyo dushyizeho byose uzajye ubibona. Ukoreshe ya tange comment ese kino gikorwa wakibonye ute, wacyakiriye ute, ese ni iyihe tafari washyira ku buzima bw'uyu mubyeyi. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Murakoze. Njye mu buzima bwanjye n'ubundi nacitse iki gice gutya ni ukugenda ndi ikijoriti, ariko kwivuza narivuje biranga. Nuko bigeze aho ngaho rero ndavuga ngo reka ndekere, n'ubundi nta bushobozi mfite, n'ubundi nemere nipfire. Ni nako nababwiye nubwira abo bana nti reka nemere nipfire kuko nta bushobozi nabona, nta kintu nabona nagurisha, gusa nzaryama aho Imana izabishakira izanyijyanira. Ariko icyo nsaba mbashimaho kimwe ni uko mumpaye inkunga mukampa agasabune ko gukaraba, mukampa ibiryo byo kundamira n'ubundi. Yewe mundemye amaguru n'amaboko kubera ko ntari nshoboye kujya guca inshuro. Murakoze, Imana ibahe umugisha kandi tuzagumya dukorane igihe numva nkihumeka. Murakoze. Arakoze cyane mukecuru. Ndumva tuganye ku musozo unzi igice timu yose mwarakoze kuva kino gihe tugitangiye kugera uyu munsi tugikoze. Ubuyobozi bw'umudugudu wa Nyabisindu namwe mwakoze by'umwihariko ubuyobozi bwa RIP turabashimiye. Ibikorwa byose dukorana inkunga yanyu turayibona kandi tubasezeranyije ko tutazabatenguha, bizakomeza kugenda neza. Kandi ni ukuri ndacyakomeza gusaba mumurebe na kino kiganiro, inkunga yawe irakenewe, yaba iy'ibitekerezo, yaba iy'amafaranga n'ikindi cyose washobora. Imana ibahe umugisha. Mukomeze mukandi subscribe, mukoreshe ya mutange comment ku biganiro byacu. Inzu igiciri mu nzira nayo irimo iraza. Ciao ciao. Musha Iwachu Entertainments. We are here for you and yours.